ubwo rero urimo uranyitegereza, urimo urareba ngo ikinyoni cyaba gisokoza nk'uko nasokoje uku nguku. Tuza, ibyo ntabwo ari byo binzanye hano. Ok, waramutse neza cyangwa wiriwe neza bitewe n'igihe uri burebere iyi video. Uyu munsi nifuje kukuganiriza ku kintu kijyanye n'inzira Imana ishobora kunyuzamo ubutumwa bwawe, cyangwa se inzira Imana ishobora kunyuzamo ibisubizo byawe. Hari igihe bijya bibaho ukabona ibintu biba, ntumenye uko bibaye, ntumenye uko bigenze, ariko ndagira ngo nkubwire hari impamvu bikubaho byose bikubaho. Niyo mpamvu n'umuntu muhura, umuntu mumenyana se, mukaba inshuti, mukigana, mukagendana, mukaba mwakorana imishinga runaka, iyo usubije amaso inyuma ukareba uko mwamenyanye, usanga hari impamvu. Kubera ko Imana ifite inzira inyuzamo ibizagufasha, ibizakwigisha, bizaguhumura amaso, kuko hari abantu burya babaho basa n'abasinziriye kandi ubona bareba gutya, ariko bakaba barasinziriye. Imana rero umubyeyi wacu hari ukuntu inyuza mu nzira zayo, ikatuzanira abazadufasha kwiga amasomo y'ubuzima, ikatuzanira abazadufasha kugera ku ntego ishaka ko tugeraho, ikatuzanira abazadufasha kudukuza mu buryo bw'ibitekerezo, ikatuzanira n'abatwigisha amasomo yandi tutabasha kwigisha cyangwa ngo twigire mu ishuri. Niyo mpamvu rero buri munota, buri segonda ugomba kuwubaho, ukawubaho nyine nk'ako kanya, ugatega amatwi umutima wawe, ikikubayeho ukamenya ko hari impamvu kikubayeho. Ibi ngibi ikintu bizagufasha, bizagufasha kubaho udahangayitse cyane, bizagufasha gukomeza kwizera no kumva ko hari impamvu ikikubaho cyose kikubayeho, kandi ukumva ko byanga bikunda iyo mpamvu ari nziza kandi Imana yari iyizi, cyangwa se hari ikizakwigisha ejo hazaza. Hari icyo bigufashije? Ntiwongere rero kundeba ngo wibaze ikinyoni twasokoje kimwe, sibyo, kuko ntacyo byagufasha. Bye, umunsi mwiza.